Vuga, ndakumva. Si wajya uva muri telefone, uba uri mu biki? Ntabwo uri gushaka kumva ibyo nkubwira. Umunsi nzazana ikinyendera aha ngaha. Uri Uzabikinisha. kumva? Uretse gato maze nkubwire. Gute utinyuka gutera umukobwa inda, ukamufata ukamujugunya, uwo mwana w'umuziranenge? Ubu reka nkubwire. Kareka, ntabwo niteguye kureba, ariko Nyine ibara ngeze- riragwira mana hano y'u Rwanda. ngufashe, Oya, hano tuzafata iyo gatushe yawe. Ashatse naniya. Oya, wiyahura ujya hehe? Let me go, please. I can't. You okay? Ariko iyo utagira isoni nunamwara. Hey, namwara gute nta soni ngira se? Ariko uzi ko umu acteur wa filime mwiza uzana ubukobwa ahangaha, warangiza ndi daddy wawe, ndi ibiki, nkakureka. Eh. Nenda siki muzangiriza ubuzima bwawe bwose. Ubwo polisi ni urupfu uri kunkangisha cyangwa Imana? Yaha! Arara ahageze. Genda umuzane, ariko sha. Tuba sister mu bikira. Yewe sister, sister. Ni ibiki? Enda hano nkwereke. Uranyereka se kira? Sawa, icara, icara, nkubwire gato. Shambwira, ngiye mfite gahunda nigiriyemo. Gahunda iruta kuba twakwicara tukaganira n'iyi? Ubu se ugiye kumbwira iki? Njyewe Icara. rero namaze Ahangaha, icara. kwitegura. Ahangaha ndi kubyumva uri kwitegura, ariko ni amasegonda make. Ugiye se? Vuga. Basi. Ndakumva. Hmm? Vuga, ndakumva. Si wajya uva muri telefone, uba uri mu biki? Ntabwo uri gushaka kumva ibyo nkubwira. Uva ryahise ufatira telefone. None ko ugiye utakoze breakfast, bimeze bite? Ariko none reka mubwire rero, urabizi ko ntajya mbasha kwijijisha, birantangaza bikanantungura iyo mbonye uri kunyijijishaho. Kubera? Wigira umwana mwiza, sisi, I love you, eh? None se nturi sister wanjye? Ngomba kuzuza izo nshingano nkabaho ababyeyi batabaye Of aho course. batari. Ndabizi ko ndi sister wawe. None se ko mbona ushaka utangiye kwigangarika, Ariko bimeze reka bite? nkubwire, urabizi ko ngukunda, urabizi ko nkubaha. Ariko muri iyi minsi andeka. We yabureka. Cyandeka. None ko mbona utangiye guhinduka muri iyi minsi, bimeze bite? Ari njye nawe se manzi, subiza telefone yanjye kwanjye. Uyambwira, nta kibazo. Please, mafone yanjye. Aha, sinzi ibyo wariye. Hanyuma se urugira ngo nze ngusekere, brother, nk'ibisanzwe, I love you, akazi keza, umunsi mwiza. Reka nkubwire, buriya hari ikintu utazi. Njye wambabarije umutima ku buryo utabyumva, warambabaje ariko. Ni se wa muntu? Njye nifate nkohereze pasi. Pasi? Pasi, pasi ntabwo se ntabwo uyibuka? Umuntu w'umugabo ukamuha pasi? Umuntu Ko nayiguhaye ukayakirana yombi. Ni uko yari ishyushye. Yari ishyushye gute? Wese warikuyemo Uretse nka reka ya. nkubwire, brother, njye ntukajya wijijisha. Njyewe warifashe urambwira ati nshakira umwana umwari mwiza ufite imico myiza, uri kumva, witonda, uzi neza. Njye naguhaye besto wanjye, kumva? Iriya ninja niyo uvuga ngo ni best? Uretse gato no, uretse gato maze nkubwire, witangira kwijijishwa kuko namaze kumenya ibyo wakoze. Ibyo wakoze se urabyibagiwe? None se wamumaye ngo mukoreshe iki? Murebe ni ivaze se? Uretse gato nkubwire, uranyumva neza cyangwa udashaka kunyumva mbwire mpaguruke njyewe nigendere. Ugende, nta kibazo, nimba udashaka nanjye kumva ibyo nkubwira. Nanagenda ariko. Njye ngendere ku murongo wawe Reka kandi ari mbanze njye ari nkubwire, njye uramaze umubyeyi niba wawe uta ahangaha. Se uramaze niba uri umubyeyi wanjye, se uvuze ko utakosa wowe? Njye naguhereje pasi, uri kumva? Nifuzaga ko mwakundana mukazana abantu, ariko se wamukoreye ibiki? Waramwandagaje, iwawe yabaye igitutsi ahantu hose, umaze kumutera inda, uri kumva? Namuguhaye ari umwari mwiza utamwa uriya mwana yimubeshyera. Twariganye, twabanye mu buzima bwinshi, ntabwo yigeze yiyandarika. Ibyo kuvuga ngo ni akaninja, ngo ni ibiki, niba yarabaye n'ininja niba wamuhinduye. Muziranye igihe kingana iki? Kuva igihe kingana iki? Hashize imyaka 7 tuziranye. 7. Ubu urumva imyaka 7, uri kumva, tumaranye turi inshuti, tubana mu buzima, twabanye mu buzima bw'ishuri, tugirana mu buzima bwo hanze. Niyo mico uri kuvuga ntayo muziho. Kuba waratahaga saa 11 muvuye ku ishuri, ukajya ukaza mu rugo ahangaha, uzi nyuma yarajyaga mu Ntabwo biki ko muri nabonye? natwiganye ariko. Njyewe nashatse guhuza nawe bitewe n'uko mwari muziranye, ariko ibyo yagiye ankorera ni amabara. None uri kumatira ngo mushake njyewe? Reka nkubwire, ndakuzi, nawe uri umunyamabara. Nta bukobwa waruguzana aha ngaha butanashinga. None kuki wamuje n'inshuti yawe nimba uzi ko ndi umunyamabara? Nari nzi ko wahindutse, kuko wari waransezeranyije ko utazongera kugira ibindi bintu ujyamo, uri kumva? Ndavuga nti: "Umwo brother wanjye yahindutse, reka mushakire umukobwa mwiza." Ariko se wakoze iki? Waramwihakanye. Icya mbere cyo wamubabarije umutima, uri kumva? Wamukojeje isoni. None se yaba ari uwa mbere? Ntabwo ari uwa mbere nyine, None ufite se n'abandi kuki wagiye ubimbwira? ukoza isoni benshi wagiye wihakana. None se Ariko hari uwo nabyaye muri we? Uretse gato nkubwire, sibyo? Ese dutekereza neza, sindi sister wawe? Yego. Haramutse hagize umusore untera inda akanjugunya? Ubwo nyine nanjye namujugunya. Nawe niba afite brother baza kujugunya se noneho? Azaza njugunye, nta kibazo. Ishiremo, uri umubyeyi, sibyo? Ufite wandeze nk'umwana wawe. Yego. Sibyo? Umunsi nzazana ikinyendera aha ngaha, uri Uzabikinisha. kumva? Uretse gato maze nkubwire. Hanyuma ukamenya uwanteye inda, uzabasha kumwihanganira? N'ubundi wigize agatebo ayora ivu. Hanyuma Nubijyamo uzagenda ugiye nyine. Wabaye agatebo. Nta kundi. Wabaye agatebo. Gute? Noneho Gute? reka nkubwire, brother. Nta kibazo ngiye mfite, Uretse gato ndatuje, nkubwire. ndatekanye. Nyumva cyangwa nigende, cyangwa asiga no mu rugo. Ugende, nta kibazo. Uretse Ntabwo ariko manza ngukingiye. nkubwire. Mbwira, nta kibazo. Ah, nyumva. Mbona ufite amahane, wanze kuba umwari nyawe, none usigaye mvuga nawe Ariko ukavuga. reka nkubwire, ubundi abasore mwigize gute? Tureke n'ibyo kuvuga ngo uri umubyeyi wanjye, ngo uri iki. Gute utinyuka gutera umukobwa inda, ukamufata ukamujugunya, uwo mwana w'umuziranenge? Ubu reka nkubwire ko wamfashe ukandira kuva ndi umwana kugeza uyu munsi, sinabuze ibyo kurya, sinabuze amata, sinabuze aho kuba, sinabuze ibyo kwambara. Ndabigushimira, ni ukuri uri intwari. Ariko udatambikira ubutwari bwawe ugateshuka, kandi warahoze uri umuntu ufite indangagaciro nziza. Reka nkubwire, uwo mukobwa wateye inda None kuki wowe wifashe ukamuza nawe kandi uzi Uretse imico gato yanjye? mbanze nkubwire. Wansezeranyije mu kibrada, wambwiye ko ugiye guhinduka, umbwira ko ugiye kuba umwana mwiza, umbwira ko ukeneye kubaka urugo, sibyo? Nari nzi ko mugiye muri dating ifite purpose yo kubana. Wigeze Ntabwo nari nzi ugenzura ko ngo urebe ko mugiye mu bindi nahindutse se? bintu. Wigeze ugenzura ngo urebe ko Nari nahindutse kwibwira mbere yo n'itwanyima kumuza nawe? ishema. Ariko uretse gato mbanze nkubwire, uri kumva? Niba Ndambwira. wumva ushaka kugumana indangagaciro aho ufite, fata inshingano wite ku mwana na nyina. Nakareka, ntabwo niteguye kureba. Ubwo rero ngira ntuzongere kwivuga amagambo, brother. Nakareka. Reka nkubwire. Aya. Urabizi ko nkubaha. Reka nikorera akazi. Uretse ariko ase wagiye Oya, uri mu bantu biki? unsezeranye Uri ko mu ugiye biki? kubikora, ase wagiye ureka. Oya, ntabyo nkora Urabizi rwose. ko nkubaha. Ase wagiye ureka, urabizi ko ngiye nkubaha. Ariko niba udashaka kwiyubaha Icara ubimbwiye, ntabwo njya Nkubwira nkunda ariko umuntu iki? umagara hejuru. Icara mbwira. Ubu se nari nguhagaze hejuru? Ntabwo mbizi, mbwira nyine. Ndakubaha pe, ariko kuva uyu munsi niba udashaka gufata inshingano ngo wite kuri uriya mwana w'umuziranenge n'uriya mukobwa utangiye kwandagaza kuriya, njye ntabwo tuzakomeza kubana ngo bikunde. Najya muri ghetto, najya he, ariko njye ntabwo nkunda abantu bahunga inshingano. Niba ukoze ibintu bikakugaruka, fata inshingano. Ufite amafaranga menshi, brother, dufite imitungo mu rugo badusigiye, dufite amazu menshi wagenda ukabanamo n'umugore wawe. Imitungo Ufite ni iyanjye, amafaranga. ntabwo ari iyabo bo hanze. None se uriya Nabwirwa n'iki ko inda ari iyanjye? Oya, genda. Nabwirwa n'iki ko inda ari iyanjye? Umva, funga icyo kimashini cyawe. Asi, uri mu bice w'imirimo. Funga, funga ariko. Ariko ibara riragwira, mana y'u Rwanda. Ngufashe, Oya, ariko tuyimena. uzafata iyo gatushe yawe usigaye umenyera. Karasi kamenetse, ubundi se wagura n'izindi? Ibyo wagiye umena uzi uko bingana? Ariko nyumva neza nkubwire, brother, reka nkubwire ariko. Oya, Ariko ntunkobagure. ntukanyikakazeho. Ubu ibintu byahinduye isura. Njye reka nkubwire noneho, niba wumva udashaka gufata inshingano, kuva uyu munsi sinongera kukubaha, nta n'ikintu uvuze mu buzima bwawe. Turanyumva neza? Icyo utazakora ni ukwiyahura. Ikindi cyose uzakora Nashatse naniyahura. Oya, wiyahura ujya hehe? Urambwira ngo ngende uriya mukobwa, urabizi nimba ari njye wamuteye inda. Wahita kumfata twakora. Ko yagiye aryamana na buri wese nakuriye amakuru. Wimfata cyangwa Ufite uruhe rutegese? Wagira ngo urya bica inyuma y'umunwa. Ndekura. Ubu urumva ufite imbaraga Ndekura kweli? ariko. Urumva ufite imbaraga? Ndekura, asa. Ayaga. Ndekura nigendere. Urumva ukomeje? Ndekura. Urumva ukomeje? Ndekura. Urakomeje. Ndekura. Kandi Ubwo se nibwo uratura. burero utangiye kuba bwo kujya wikoreshwa ibyo yiboneye, wandagaza abantu, ugira guti? Ndekura nigendere, ndeka. Ujye he? Nsanzwe nkubwira aho ngiye se? Ubu ngubu noneho ngiye kugukontorora. Ushobora gusanga muri no kugambana na kariya kana k'agakobwa, nimba utangiye kumenyera koko. Brother, let me go, please. I can't. You can't? Ndekura nigendere. Genda. Umva nkubwire. Ohera, genda. Umva nkubwire, urarye uri menge, nyumva neza. Ku itegeko ryanjye, nanjye mfite ijambo muri uru rugo. Hano ni mu mitungo y'ababyeyi bacu. Ujya kwivugishwa ngo narakureze, ngo ngura umwana wanjye, ngo ibiki. Noneho reka ngende muzane. Nakubujije kumpagara hejuru n'undi muntu. Tuzarubanamo. Icara aho ngaho umbwire, ndakumva. Icara ubimbwiye, ntabwo ujya Nkubwira ngo ariko umuntu iki? Umpagara hejuru, icara. Ibyo uri kumbwira ntabwo ndi kubyumva. Urambwira ngo ngiye namuteye inda. Kuba waraduhuje nawe ntibivuze ko naryamanye nawe. Amakuru ufite ni uko yahoranaga n'abandi basore iyo mwabaga muvuye kwiga, na nyuma yaho yamusoreje ari mu bandi. None uravuga ngo ni ngewe wamuteye inda gute? Yego, uri kwipapagura wisobanura ubusobanuro budashinga. Ariko iyo utagira isoni nunamwara. Namwara gute nta soni ngira se? Uburyo wari umwana utuje, uzi kubaha musaza we, ariko none ubu ngubu nsigaye mvuga nawe ukavuga ukahamagarara hejuru. None ubwo Ariko uzi ko umu acteur wa filime mwiza? Rero nimba hari ibintu N'ubu ngubu uracyahagaze ku mafuti yawe. Ndi kukubaza, iyo ugiye nta cyayi baguha cyangwa igikoma cyangwa Cyangwa ibindi bintu, cyose. bakakuvangiramo ibindi bintu? Ibyo wama byose. Ni akambuce bagushyiriramo. Ntabwo bikureba, please. Ndahira ko Ntabwo ndi batakuvangiye. umwana wo gukontororwa, uri kumva? Kuko nta na rimwe ngenda risanga amakosa nk'amakosa uhoramo, amafuti uba urimo. Baba we. Wahoraga uzana ubukobwa ahangaha, warangiza ndi daddy wawe, ndi ibiki, nkakureka. Ntareba uzanyigana, uzane nawe umuhungu hano. Mbajyana. Nimba wumva Ngewe ko indangagaciro zanjye ababyeyi banjye bansigiye n'uyu munsi ndacyazifite, ariko wese wakoze Nibo bakugejeje aho. Wakoze iki? Nibo bakugejeje aho. Imitungo yawe n'amafaranga yawe, ibi ntabyo wakobokeye. Ubuzima bwiza ubayemo, imibereho myiza ufite, ni ababyeyi bacu babikoze. Ntabwo ari wowe ungejeje aho. Wigeze uva mu ishuri? Wigeze ubura ibyo kurya? Wigeze ubura ibyo kwambara? Sinabibuze, ariko reka nkubwire. None kuki uri kuvuga gutyo? Nabuze ababyeyi bari bamfitiye akamaro, nsigana n'imbura mu maranga. Uzagende, nta kibazo. Reka nkubwire rero. Mbwira, mfite iminota 2 yo kukumva gusa. Nushaka uba ufite amasegonda 2. Mbwira nyine. Nushaka uve hano, ugende ujye mu cyumba, wongere ugaruke. Nimvuga niyo nafata mikoro nkarangurura wabyumva, kuko n'ijwi ryanjye rirenze mikoro. Niyo ntayifataye wanyumva. Umva nkubwire rero. Mbwira. Uriya mukobwa mugomba kubana. Kandi wamara amaji. Ugomba gufata Wamara amaji. inshingano. Enda. Enda. Nenda siki muzabana cyangwa Ndakurahiye. Reka Do, nkubwire. ndakurahiye. Umva nkubwire noneho, buretse tugukorere dosiye. Gerageza. Tuzajya kuri polisi. Ndi umutangabuhamya, uri kumva neza? Polisi. Yego, nzaba umutangabuhamya ngewe. Kandi reka nkubwire, uzaba muri gereza ubuzima bwawe bwose. Ubwo polisi ni urupfu uri kunkangisha cyangwa Imana? Uzaba muri gereza ubuzima bwawe. Imana yamaze no kuguhana. Hari ribizi, nzajyayo kandi niwe uzanyitaho. Icyo ni ikibazo se? Undi uzakwitaho? Wowe. Sinagusura. Ah, sha, wasetsa n'Imana ahari, niko ndi kukubona, cyangwa ugasetsa Wajya ureka n'urwego. kuzana Imana muri ayo mabi yawe. Imana, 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 reka Musingize nkubwire, se. Imana unsingize iki? Hanyuma Imana niyo iri gusingiza muri ayo mabi yawe, wihagararaho mu bintu. Ndakubwiye ngo arinjira muri iyi nzu nawe usohoka. Wese wasohotse. Nimba ni iyi nzu Reka tugomba nkubwire, kwibamo turi babiri. Arinjira nawe usohoka. Dufite inzu nyinshi ababyeyi bacu badusigiye n'imitungo, ariko kubera ko njye nshaka kuba n'uriya mugore n'uriya mwana wawe, niyo najya agomba kuza akaba ahangaha. Ikindi kandi, njyewe ntabwo nkiri umwana wo gufatira imyanzuro. Nanjye aho ngeze nafata imyanzuro, nakubaka n'urugo rwanjye rugakomera, ngafata imyanzuro kandi ihamye. Ntabwo uri umwana wo gufatirwa imyanzuro. None uri kumfatira umwanzuro wo kubana Njye n'uwo ntabwo ndi kugufatira umwanzuro. Banza ariko unyumve, ntabwo ndimo ndagufatira Komana umwanzuro. yanjye. Ahubwo subira ku isoko, ngera utekereze. Ubwonko bwawe sinzi usigaye unywa ibiyobyabwenge. Ndatekereza se undi mu matwi uri kuduhira? Basigaye Wagira ngo ni umubu wa malariya. Ugenda ugarara mu buriri uryame, ugarame, ubundi witekerezeho. Ahubwo ndagusiga nigira igisenyi, usigara ahangaha igihe nzashakira Jyana nzaza. n'izo ndaya zawe, si ibisanzwe se? Uzagaruka wamusanga. Nushaka ugende kano kanya, uri kumva? Kuko iri joro arara ageze ahangaha byanze bikunze. Wagenda wazagaruka ryari, uzagaruka wamusanga. Ikintu ndi kukubaza, urashaka ko tubana cyangwa urashaka aba muri iyi nzu? Ayibemo, munabane kandi Oya. mu cyumba Nta kimwe, kibazo. mu buriri bumwe. Umwana ni uwanyu, mumwiteho, umurere. Njyewe reka nkubwire, none mfashe umwanzuro, ndagiye, ndagarukana nawe. Nimba ushaka ko ngutega Ingeso, amatwi nawe uyatege. imyenda, ibiki, nushaka uzamushake n'imodoka izajya kumutembereza. Reka nkwereke. Reka nanjye nkwereke umwanzuro wanjye. Mbabarira winyereze. Ndakwemerera, ugende umuzane pe, umuzane hano. Ariko ndahita njya muri iriya nzu iri mu gasantere hirya hariya, nta kibazo, ndagenda njyemo. Ujye. Mugumane ahangaha. Uzabana muri iyi nzu. Yaha. Nujya mfite uburenganzira bwo kuyizamo, nkazanamo n'uwo nshatse, nawe nzagukurikira. Uravuga ngo yarize, yize iki? Irankandagira bitabo, njye njya kubana nayo ngo yarize? Uzamwishyurire. Kuba yararangije nuza. She's your wife, uzamwishyurire. She isn't. Ariko noneho ubundi utekereza neza, ongera utekereze. Ubundi uri gutekereza. None se uri kuvugana Uri n'irobo? kudaha ibyo uri kuvuga, sinzi ahantu uri kubidaha. Kandi nkugire inama, bakujyane muri rehab cyangwa uyijyanireyo, kuko ndi kubona udashaka kunyumva. Banjyane he? Kuva ryari se ufata iyo Ni myanzuro? abaye bazimu bagufashe bo gutuma umvugiramo? Izina rya Yesu, abazimu? Ndaguhamagaye ngo uze tuganire uburyo tugiye kureba uburyo twavugurura ziriya nzu zo hirya, none uje unzanaho iby'uwo mukobwa. Ubundi se usanzwe ubikora, wabimbwiye? None nimba nkwegereje nka mushiki wanjye, ko nawe umaze gukura, tugomba gusangira ibitekerezo, none wowe igitekerezo cya mbere uzanye ni iby'uwo mukobwa. Wanyegereje ko namenye ibyo wakoze. Wenda iyo ufite amafaranga, ufite nk'ibintu wagurishije, ufite ibintu wungutse, nkubonana n'indaya gusa. Wari wambwira ati: "Sister, ngwino dusohoke, ngwino tugiye gute, dufate n'akantu." Nongere nkubaze: gute wagiye kumpuza n'uwo mwana w'umukobwa, uzi ko nirirwana n'indaya, kandi uzi ko ari umwana ukiri ku isoko? Si ubundi wari wambwiye ngo iki? Kuki wabyemeye se? Wasubiramo promesse Intege nke wampaye. zawe. Wambwira promesse wampaye. Nta gihe mfite Njya cyo gusubira muri ibyo. kubahuza, wambwira Genda promesse uzane wampaye. impapuro twandikanye cyangwa uzane abagabo Umutwe wawe babyemeze. ubereyeho iki? Umutwe wabereyeho iki? Nkwereke na record nagufashije. Gerageza ubizane. Ngewe nyikwereke? Urumva ngewe mfite ubwoba bwo ngo polisi, polisi se ni iki? Nzakumvisha na record nakumvisha uvugana n'umuntu. Gerageza. Umubwira ko wateye inda umukobwa. None se niwe mukobwa uri mu Nzazijyane gihugu muri wenyine? polisi. Niwe mukobwa uri mu gihugu Izina rye wenyine? wararivuze. None se niwe ufite izina mu gihugu ryonyine? Izina rye wararivuze. Ego koma. Uri kumva, ibimenyetso birahari, ndi umutangabuhamya. Ndanakurambiye kukumva. Niwe mukobwa witwa Karina hano mu Rwanda? Reka nigendere, abarira. Ngaho umuzane nimba uri umugabo. Ah. Nibyo kuvuga ngo nzava muri iyi nzu njye hare Arara ahageze. Genda umuzane. Ariko sha, ibyo ni ibiki ko numva nka uteshamutwe? Uri uwa mama koko? Sha, sinzi ahantu bagukuye, ubanza barakwadoguse.